ndabasoje kandi befreshe be byiza mutubana kuri YouTube channel or mining update ni butarakora subscribe butuvugana wayikora ndetse ni butari muri group ya WhatsApp or mining update ugahita ureba muri description y'i video ugahita ubanamo link yese ngarutse kuri mining ya ruta protocol ifite update ikomeye cyane ubu turi gukora withdraw withdraw rero iyo turi gukora nagari ya mining nagari yize nagari yizi twamininze oya ahubwo ni abantu baguze muri presale muri kubyumva ariko abantu mutitabira presale sinze byo mama muri mu presale nubirakomeje ariko ku bantu bamaze kuyigura kuzigura ubu hariho uburyo turi kubikuza ubwo rero nicyo kibakezenye muri video ngo mwere ku buryo ki coins zawe abantu benshi mwakomeje kubimbaza mumbaza ngo ese ngo coins zacu twaguze ngo tuzazimura dutengo ryari ibiki nibiki yes ubwo nicyo kintu kinzanye muri iyi video nokuvuga ngo ubwo ndahera kuri update zabo batanze kuri X yabo nizo turahera ho mbere ya byose katubanze duhere kuri X yabo kugira ngo mwumve uko update zimeze nokuvuga ngo naga ari ibintu by'ibipiratano mana makuru abafite ahantu yaturutse afatika urumva abahari dore ngiyi kuri X yabo nuvuga ngo bayatanze ubwo kitugiye gukora withdraw nuvuga ngo ndakuyobora inzira step by step twifashishije link batanze ikindi bafite contract address ugomba kwadinga nko muri MetaMask muri Trust Wallet cyangwa se muri OKX Wallet bitewe naho waguze coin za Ruta protocol unyuze aho wanyuze niho hari bugene uyi contract address kuza kuyishyira mu bwiyi contract address ya Aruta protocol ndetse ni linki twifashisha mu gureyiminga byose kuba bikenera murabisanga muri group ya WhatsApp or mining update twagiye rero ubwo tugiye guhera mu kubanza kwadengamo contract address ya Aruta protocol nko muri MetaMask yacu ubwo reka mfungure MetaMask tugendane neza step by step ubwo tugiye kwanza twazingaho contract address noneho tuze kubikura kugira ngo turebe ko yini zacu twaguze ngiye namaze kwitabira presale niba utaranaguze nawe ukashaka kuyitabira video irahari hano kuri Oromenga update urebe muri video twabanjeho irimo abantu benshi baraziguze kubera nagiye mbereka inzira first of all ugomba kuzirikana ko ugomba kuri chain ya BNB icyo ni kimwe kubwo kubaguze bo barabizi ubwo utaragura nawe yagura akoresheje chain ya BNB nubundi birakunda nta kibazo ubwo reka twimporting aho twebwe contract address turakanda import token ndakeka muri kuyibona nituyikanda yo turashyira kuri custom token aha ndakeka muri kuhabona tukimara kwashyira aha turashyiramo contract address ya indi nyine tumaze kugira aha hose ngombwa ngo twirwe twuzuza pe iyo ufite network nziza ibi ngibi si ngombwa ngo wuzuze hari network nta nubwo batumubye ubyikanda yo ngo wuzuze wowe ahubwo bo system yabo ihita ibyishyiriramo Aruta protocol nanuza yaba yisimbo ndetse na decimo ya 18 byo byizanamo ubimpamvu bitinze gukya ni network ariko turindire zize neza bijyemo murabona byamaze kujyamo murabibona dore ngibi byo si ngombwa ngo wirirwe ubishyiramo byo byizanamo ubundi bw'icyo ukora uhita ukanda import aha cyeka muri kwabona niho uhita ukanda ugashyiramo ya Aruta protocol yawe murabona ko namaze kuyadingaho ubigisigaye hano ni kureyiminga za reward zanjye cyangwa se yama coin yanjye ya Aruta protocol naguse turi kumwe ubwo reka tuyakureyiminge reka dusubire muri X yabo dukopiye aka karinki mbibutse ko iyi link ndetse na contract address byose murabisanga muri groupe ya WhatsApp or mining update ubwo niba utari muri iyo groupe ya icyo ugomba gukora uracyumva jya muri gereba muri description y'i video uhita ubona muri link ubwo icyo turakora tureza tuza hano kuri browser mwibutse yuko ibi birakorerwa kuri hahandi wowe waguriye niba waraguze gukoresheje chain ya BNB muri konti yawe iri muri Trust Wallet ubwo niho nanone uri bubikorera ibi byose kugira ngo coin zawe zibikure zigeyo turi kumwe muri kubibona sorry ubuhanga ntago ari byo ariko reka nshyireho indi tab nshyashya dushyireho tabu nshyashya ni ukuvuga ngo nk'ubu ngiye muri MetaMask konti irimo niyo nabundi naguriyeho konti waguriyeho niyo ugomba n'ubundi kwifashisha ubikuza ntabwo wajya kubikurira kuri konti utakoresheje ugura yes ubwo reka dusacinge ka link tugashyiremo ubundi turodinge si video simba cha koze badende bimumaze kubimenyera abatabimenyereye mujye mureba video mutuje murebe ukuntu ibintu bibeze video ndende none si sawa murabibona ubwo fast imbere ya byose nge babanje ku connect wallet yamaze kwijyanamo murarebe izo namaze kugura ubu tuvugana dore ngize do 63.695 ubwo icyo nkora hano ngiyewe contract address yabo dore ngiye namaze kuyishyiramo ubwo icyo nkora ngenda kanda tap ya to withdraw ubwo ngiye kubikuza tu coin zanjye 63 naguze izo nibuke
izo kubiku izo twamayine nze so igihe cyo kubikura nango bukiragera ubwo murabona ko hariho kubikura nyine ngibisanzwe ubusabwa ko ufite uto BNB dukeya two gukata kuko ni kuri chain ya BNB man byo mu mamugomba kubimenyera kabisa mukumva ko izi fees naga ari ibintu birenze bamugomba kuziba muzifite murabona ko transaction dutegereze be submit murareba ko aruta protocol zacu ubu tayare zamaze kugira gute kugenda murabona ko na hano zise zivaho ziba zero ubwo igikurikiyeho hano ngewe transaction ikimara kuba completed mitanjya kureba ko koko zageze hahandi muri wallet yange turi kumwe nuvuga ngo ubwo ndagaruka hano kuri ho umunyine nk'ibisanzwe ubundi nze kureba ko zitageze murabureba ko dore ngizi aruta protocol zanjye 63 nibice 95 zise zize ubu ngubu bizingizi tayari giye cyose kwene yazajya ku isoko mfite ububasha bwo kuzimura nkazijyana yo ngajya kwirira amafaranga ubwo ni gutya kubakoresha trust wallet nabwo uricasha chain ya BNB nibisanzwe ariko sinangombwa ngo nirwe ngubira ngo trust wallet cyangwa se MetaMask mwese mugomba mwiyitunge niba udashoboye gutunga MetaMask ubwo ujya wikorera research nyine ubishyiremo kuko video se ngombwa ngo zigeze bandende kubera abantu ba trust wallet nabaki muri kubona ko kwindi zirabikurika dore ngizi ubu tayari niyo nagura n'izindi nakongera ngagenda nkazibikura mu bunyu bwe cyikubikura bikorwa ubwo abari bukenere contract address abari bukenere iri ya link yo kubikurizaho ewana byose muri groupe WhatsApp ormene ngapiteti mureta mubisangamo neza cyane mubashe kubikura ko yini zanyu ni ibintu bita byihuta cyane kuri chain ya BNB nuko ngo kukubikura bikorwa ndabashimira rero mukoresha kuri bagenzi banyu bose ba mininga ewana ubundi ibintu bigende neza ciao.